tete ariko byibrutu neke duto umudamu umudami nda itaba yagira ikibazo indikana aba yanava wambariye koko kwa mubyeyi wambabariye ko inkare yesu rega umuntu abantu bitsigari imyaka ako se wajyugira impuwe ko wajyugira impu wajyugira impuwe ko koko amafaranga 1500 cyo wambiye nda nyaguhinga All right. So no more silly with Foundation. Yes. Guys, so ikuni ibintu bimeze murabizi yuko madame atorewe deja n'ubu ngo yarushye ariko nyine ni ibisanzwe azijo n'ibisanzwe muramuzi yuko nyine atorohewe ariko njye ndahari tu ndahari kubabwira gahunda uko imeze fresh gatanu kuri gatanu ibintu bimeze bite rero ibintu n'ubundi ni uburyo nk'ibisanzwe urabizi yuko tutajya tubikisha irungu urabizi yuko tutajya tubikisha kabisa irungu kutubura ntabwo ari ngombwa twahisemo uno mwaka w'akazi kandi akazi katoroshye akazi kagomba kuvunika ni nayo mpamvu nemera yuko agenda kugira ngo murabizi yuko mudamu twitabwaho kugira ngo bizagende neza yibaruke neza cyangwa se aruke neza cyangwa bigende neza abakeneye n'akantu k'agasiporo kari force cyangwa se kandeka agomba gukora agasiporo sasa rero gahunda nk'uko mwabibonye mbashaka gushyikira madamu muri ya gahunda ya Rose Foundation duhagaze mu muhanda rero yababwiye ni mu cyaro gace kari mu gice cya gahanga ariko gita mu kiyanja aho niho turi rero kugira ngo murabone igisozi ari hakurya ndetse turi no kubikora mu muhanda niba abantu bacaho niba abantu bavuga ntimugire ikibazo kuko twari kureba mu muhanda aho rero tutareza kureba ngo imeze bike ahubwo tuza kwita ku cyo turi gukora so uyu munsi rero twifuje gusangira n'abantu bategutse twifuje gusangira n'abantu b'abanyagata nyabuneka abantu bacuza agataro murabizi yuko baba ari abantu bakora amafaranga makeya ndetse rimwe na rimwe gucuruza arijya acuruza akira umunsi atanabonye nibura abantu icumi ageraho kandi ikintu acuruza wenda kidashobora no kunguka igiceri cya veni cyangwa se cy'icumi
urumva rero guteranya amafaranga biragoye so mu bushobozi twe tugerageza kuba hari abo twabira blessing kugira ngo uwo munsi baze kurya gatonya of course twaravuze ngo ubaye nawe hari icyo ushaka inyunganizi cyangwa se ushaka ko dutembera tujyana hano kugira umuntu twahindura ubuzima cyangwa ufite umuntu wabakomerewe arwaye afite ubumuga budasanzwe ukeneye support wazaje tubwira muri comment wabyandika muri comment uko ufite umuntu udasanzwe cyangwa se ukatwandikira kuri nimero ya madame di hasi muzayibonaho bazayabandikaho loose nanayivuze ubushize n'ubunda nayisubiramo 0782244951 0782244951 so no hasi ku kiganiro zajya bayishyiraho cameraman arabyumva turi kumwe hari cameraman wabyumvise uvuze ngo iki Naravuze nti byumvise so nuvuga ngo razajya byitaho ayishyire munsi hari n'indiro ya CEO iriho nta kibazo nawe muricinze ushobora kumuvugishwa mubwira icyifuzo cyawe kwaba ariho nimero ebyiri so rero ushaka nyine yuko dukora icyo gikorwa kujyana natwe uza ahantu hari umuntu babaye ushaka kutujyanaho Yes, niko kazi kacu cyo gukene ni nacyo madamu yuko ari umuntu bikibura wakwishima ari umuntu waseka ari umuntu wagira amahoro so aka kanya rero dukora tombora tukavuga ngo turajya muri aka gace ntago tatuzi ngo turahura na ntago tatuzi ngo turahura nani niyo mpamvu tukubwira ngo nuve kuri kamera yawe nuve kuri sorry nuve kuri telefoni yawe cyangwa se kamera na telefoni yabaye kamera Okay, madam, arananiwe sinzi ko nituza kubigenza neza ko tugiye kugendera ko tugiye kugenda so ngira ngo rero abantu shaka nanone kubwira inshuti zacu z'abashinga ntahe twongera kubabwira ngo support yanyu turabashimira cyane turabashimira abantu badusharingira umuntu ushira kuri status birangiye avuye muri frame kubera kunanirwa kubera atorohewe namwe mugira ngo murayibona ariko aragaruka tugiye kugenda ya nago byoroshye so nuvuga ngo abantu badusharingira please umenye ko ikintu ukora ari ikintu cy'ingenzi kandi ari ikintu cy'akamaro cyane so nimba rero uduha iyo support ukomeze uyikore cyane ndetse tunabone na benshi badusharingira kurushaho kugira ngo ibikorwa byacu bigere ku bantu benshi urugendo tugiye kugenda turebe nimba twahura n'umuntu and then nidura rero turebe nimba ese hari umuntu wangirimo urumva nk'uko ngira ngo murabibona yicaye ku ruhande kamera mwamwerekane mwerekane aho yicaye yananiwe aricara munsi y'imiyenzi hariya ni ukubera ananiwe murabizi impamvu ntabwo ndi buvugeho byinshi so hari umuntu ushobora kuba ari kugenda se ndibaza ngo ese umuntu yabasha kuba ese ari umuntu wangirira impuhwe akamba nta mafaranga amuhaye nibyo tugiye kureba rero nimba hari abantu bakigira impuhwe nimba hari abantu bashobora kuba ari abanyemu bashobora kungira impuhwe yuko ufite umudamu ufite akaba yagira icyampa gitoya kandi kivuye ku mutima ndetse nkanabishimira so rero akanya ngiye kwambara agapfukamunwa kugira ngo hataza kubamo amarangamutima impamvu murabona ko nambaye udusinga mu menyo bamwe babyita ngo za mu menyo so rero urumva umuntu ucuruza agatarabonye za mu menyo ntabwo yaba akimpaye umuneke w'ubuntu so ngiye kwambara agapfukamunwa rero kugira ngo hatagira n'umenya ngendaba ndi umuntu nyine usanzwe nyine n'umudamu we ubundi rero mbashe gusaba nisha so ungirimuwe ndabasha kumukureza ndabasha kugira ikintu muha kandi nubwo cyaba ari gito ariko ndabikora kuri kamera kugira ngo hatagira ugira ngo
nabikoze nta kintu muhaye ari giye mwagira ngo wenda nta kindi mu wenda mu gito ushaka kugura wenda iseri imwe cyangwa iseri ebyiri bikurikije n'inyunga za kumubwira turanza tuvugane menye inyungu niye inyunga abona ese yatana n'inyungu yangahe none ndebe icyo namugenera nangi bikurikije n'ubushobozi nagenda inyumva no mufuka nagendanya amafaranga niba mfite amafaranga amafaranga ya ndumva afite udufaranga mu hano ndibaza yuko rero abantu naza kuba icyo mbarimo so rero mubane natwe kugendane natwe kamera mafaye cheka yuko ni nta kintu nyine yabasha gukeka yo kokoko ndi kugira ndi kugira mbere cyo gato muri byango mu kubo ihepfo ariko ari kuza mama ehe ndabone izuba ari hangaye iri gucuruza mese gagara wakabyara yibura umurongo muno mu ndabona iza ndabona ufite mutuntu twiza none se je warabye utabaye ndabona uri umubanza wa mugani ukuze namba yagapfuka munwa kugira ngo ntakwanduza gripe narindwaye gripe ngwaye gripe nyine na nta bushobozi ura rewe wicara no mudamu ngo na nokuri nta bushobozi mfite pe murawo n'umudamu wanje rero amubyeyiwe rero tugize ikibazo kunzira na yicaye kandi bisa naho nyine uwo mudamu twiturabize ikintu biba bimeze nawe waratwite urabize urakora kuriwe ubwo rero nimba yashakaga iki nimba ari umuneke ashaka wambare wakabyarawe nimba wamfasha ukampa umuneke imana yazaguha umugisha byibura ukamuneke dutu dukenya byibura akarya akarya dukenya nk'ubwo wama dukihano nta mafaranga umaye ni ukuri nyine nta mafaranga mfite ariko byibura utuneke duto umudamu umudamu inda itaba yagira ikibazo indikana aba yanavaho umva wakabyara wambare koko umva wambabari ubuse ntago umubona umva nkubwire wambwire wambare kuko wamubyeyi wambabariye numva nkubwire nta mafaranga mfite nta mafaranga yesu rega umuntu ntabwo se wajya ugira impuhwe ko wajya ugira impuhwe wajya ugira impuhwe ko koko wajya ugira impuhwe cyere uyu nguyu rero tombora ntabwo imuguye yewe urayibona nyanutse nawe nagerageje guhisha mikoro yari igiye kugwa yari igiye kuba mu ishati ngo igwe mikorofone yari agiye kuyikubita abura gatoya so birangiye rero uyu muntu atabaye umuntu nyine tuza guhesha umugisha uno munsi birangiye yari atumereye nabi so tugiye gushaka undi rero wa kabiri tugiye gushaka undi byibura kubera ko sheri ananiwe tugiye kureba undi hari ahepfo noneho turebe nimba we byibura byabasha kuvamo hari icyabasha gukunda kamerama reka dukomeze tugendere uyu ndabona byanze
muraho muraho nende kukubona none ana nta mutima muri se nta mutima muri se eh uwagutura tukavugana nimbu nyemereye eh minisitiri yawe se ko mbona yahiye cyane eh minisitiri aryoshye cyane ni Ero, nubwo mutuye nambaye agapfukamunwa bikaza kukujena kugira ngo ntakwanduza kuriya yari ndwaye kuriya none nimba bitakuje nimwe bihangane ko mutuye nyine kandi uri mukuru nishyari ikintu wari wacuruza nakurishijeho mike iriya ni madamu ko ndameze nk'urwaye ameze nabi ameze nabi arakuri cyangwa arakuriye nyine arakuri uri kubireba se nk'aho wagira ngo ntabwo byizeye ntabwo mbyizeye neza ngaho ngaho birebe rero ko adatwitirire twavuzeho icyenda reka twumve wa mubyeyi aratwite nibyo ntabwo nakubeshya ntabwo ndi kuyibona neza ndabyemera ari uko nkozeho yakuri igitambaro rwose ukorewe uze arakuri icyo gukora Mana gasani, zuko mwana arane umugeri. Nyine rakuriwe cyane. Eh, rakuriwe. Ni none se warabyaye nawe? Nanjye ndi umubyeyi. Oya, ndi umubyeyi. Ni umubyeyi. Ni umubyeyi. Ibi ni se nibyo tuzanye damo andere yicaye yananiwe yananiwe rwose ndabona ananiwe cyane none wambariye ukampaho akane by'urutuneke tubiri tubiri noneho nta mafaranga afite nayo yagiye mu rugo none wakabyara byibura rwose ukamutuneke tubiri wumva noneho wenda basi byibura wenda niduhura basi nzayakwishyura akabyara byibura urana ukuntu yanegekaye byibura mukuru hano tutari abashe kubyiba banza shoro yawe ndabona ameze nabi ndabona ameze nabi reka murebere tubiri tubiri rwose umuhe umuhe muhereze kera mugenzi kunze ati none ubu nakwiyereka none ubu nakuramo agapfukamunwa bari nari rero tubonye umugira neza tubonye umuntu ufite umutima mwiza ko ufite umutima mwiza cyane nuko ndi kibasumba uyu ngo witwa kibasumba ubundi abantu bitwa kibasumba bose baba bagira umutima mwiza baba bagira n'ubuntu none ubu ko mfu mbona ufashe ingata ugiye kwikora ugiye kwikora nongere ngiye nige gushaka amafaranga ubu iriya mineke urayiduhaye ku muntu nta kintu twishyuye muntu kimwe nangahe muntu kimwe nawe ugurishaga ijana ubu uriya ari andi magana none wenda wihangane nawe ugira umutima mwiza n'ubundi tuganire dore kandi uracyari umuntu muto nanjye urana ndi umugabo urana umugore wanjye ngewe neza utugiriye ndumva nta wenda turajya ino mineke uranaga ino ntuzi ino mineke yose iyo uyicuruje nk'ubungubu iyi yose uyicuruje ubu wakuramo nk'inyungu yangahe inyungu gusa se cyangwa harimo n'igishoro inyungu gusa biterwa n'ayo naranguje iyo nabonye udufaranga iyo nabonye umugabo wanjye agiye gukora akamana akanyongerera hari igihe njyana ikiranguzo cyinshi
None aho ngunguka n'ibintu bitanu ku munsi. None ubaho ngunguka nkangara none ko rubitse. Ubu nkangara ndungukaho na bindi. Nabindi. Ubwo bine kabisa biri ku munsi yidashize. Oya, irashira kubera ko ndi ikibasumba abantu benshi barankunda. Usa nuko nabonye winjira mu ngo ko nabonye ari mu. Eh ngenda nko manga mu gitangu nkababaza niba baguruye. Nyemerera kagura utanyemerera nyine natwara imari yanjye. Okay, no no rero. Kwagira ngo turebe gusa. Okay, reka none tukuganirize. Kwagira ngo turebe umutima mwiza nta kibazo. Twagira ngo turebe umutima mwiza ugira. Urumva? Umutima mwiza rero twawubonye. Uranapfukamye kugira ngo urye. Kurya nanjye nzarya meze nabi. Okay, kwagira ngo turebe umutima mwiza ufite ikibazo. Noneho twebwe batwita ni couple ya Rusina. Rusina Bobo. Bobo. Noneho rero twebwe dukora igikorwa cyo kugenda tureba abantu utugiriye neza natwe uwo munsi turasangira. None rero ntugire ngo ni ukugusuzugura ariko uno munsi turashaka yuko byibura kubera igikorwa ukoze. Dukoze ku mutima hariya hari na kamera. Kamera iri he? Iri imbere hari imbere yacu. Yakurebaga ntabwo wari wabyitayeho. Ntabwo nanambonye. Ariko ni ukuvuga ngo hari hari kamera. Noneho rero twebwe nibyo dukora. Dukora kuri YouTube turi couple ishinzwe kugenda. Ubu bari kumbana ndi kurya umuneke. Bamaze kukura. Noneho kibasumba bayo icyamamare. Noneho rero turagira ngo tukublesinge no mu maso y'abantu babireba. Tubashe ku blessing harya ya note irimo nini wambwiye ko ku munsi ukora amafaranga 5000 siyo wambwiye ndanya guhinduza imana ishimwe haleluya ubu ngubu kumbona rero bari bansohoye mu nzu ubu ngiye kugenda mbahe bitatu nayishyuraga bine ibindi bibiri mbihahisha noneho nanjye mpita nsigana igishoro haleluya Musiga mu nzu mukingiranye. Kubera ko nyine nta muntu urimo kujya yashya. Mpita mushyira mu nzu nkakira. Ntabwo yamubwira. Njye nanjye nkunda kugira ibyiringiro niyo mpamvu ngira ibyiringiro n'imineke gakishe. Ariko arakuzemo gake. Arakuze. Akizwe. Afite imyaka 5. Yakwigaburira kongera kujya mu kibazo. Haguruka rero zinonya. Tuvugisha abantu tunishimira uno muntu wacu uno duhagaraye hano uno uhagaraye hano uno uhagaraye hano turi kumwe dore kandi tuyinga akaraka n'imyuka kizari bakunzi bacu rero none ndaje gukorera rwose wagurutse
Nambwiye ngo yicare kugyanga umugire impuhwe. Rero ntabwo yarameze nabi cyane, ariko uzi uko yarameze nabi ariko bidakabije. Turi aganira nawe rero n'umuntu. Turi kumwe rwose biradushimishije. Rero bakunzi bacu rero twishimiye guhura na Kibasumba. Kibasumba tweretse yuko hari umuntu ushobora kuba ugira umutima mwiza. So nashyize nawe ntabwo byari byoroshye kubera ukuntu yarananiwe. Yumvaga nyine atameze neza kubera izuba kugenda ntabwo byari byoroshye. So rero twashaka kubashimira uno muntu. Iyaba abantu bose bagiraga umutima nk'uyu nguyu, ngira ngo mwabonye ko ari uwatwimye, atwima umuneke kandi umuneke nyine ugura ijana, ahitamo yuko umudamu ashobora kunapfa cyangwa se indi ikavamo hejuru y'umuneke w'ijana. Uyu rero arabibonye, abona yuko nawe ari ikintu gikomeye ya supportinga. Rero mu by'ukuri twese ahangaha bitwigishe gufasha, gushyigikira abantu, mbese kuba abantu bashima, kuba abantu batuma umuntu bafite umutima mwiza, ngira ngo nicyo Kibasumba atwigisha. Uri Kibasumba koko? Ni Kibasumba pe, cyahogoje amahanga yose, umusara bitorogoza rwose. Ngira ngo mwabibonye, kandi wakoze kutwemera yuko twakwerekanye kuri kamera. Wakoze kutwemera. Nanjye murakoze kuba mumpaye amafaranga, ngiye kugenda nanjye nyemura ibibazo byose nari mfite. Nyir'ibyo ndayarambereye nabi koko. Nta kintu twari dufite pe, ariko ubwo nibura tukumenye ari we ndatuzanduje. Ntuye hano hapfa, ahubwo mujye muza tuzi. Wenda tuzongera tuhace, wenda dufite icyo dufite ariko aka kanya twari ugusangira akantu gato ku munsi. Gusa tugasangira ibyo bikorwa turimo, ntabwo duhura n'umuntu umwe, duhura na benshi, tugenda tubaha duto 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 duto. Iyo twabiganiriye twagiye kubikora gutya. Rero Imana iguhe umugisha, Imana igukomeze, kandi inatume imineke yawe icuruzwa ishire, uno munsi ubone inyungu nyinshi. Amen. Reka rero nkukorere, noneho wigendere, hanyuma twisigare mu byacu. Umuntu ndakiteze ntabwo turemere. Urakoze amahoro y'Imana abone nawe. Urakoze rero nawe bayi. Ndasuhuza umubebe n'umutware. Bakunzi bacu rero ngira ngo aragiye, tubone akanya rero kubabwira ko uyu munsi ntabwo turi bubashe gukomeza ku bantu benshi hano. Ni ukuvuga ngo tube duhiniye hano, andeni noneho ibindi tuzabikora ubutaha mu kindi kiganiro, cyangwa se tuzareba ubundi nongera gukora ibindi nituba dufite ubushobozi buto, nibwo tuzamenya ikindi dukurikiza. Murakoze rero, mwakoze kuba natwe, ngira ngo murabibonye ko umuntu yishimye hejuru y'akantu gatoya katari kanini. Rero amahoro y'Imana kuri mwese mudukurikira, abatarakora subscribe mukore subscribe, share na comment, none ibintu birusheho kugenda neza, birusheho kuba byiza cyane. Murakoze rero, cyo nta kimwe. Bye, yarushye.